côté. Allez, boum. Mangez-les, boum. Mangez-les, boum. Allez. Tennis, il est contre le cardio. Ni une femme. Batsikiriye muri jenoside nyuma ya jenoside rero twagerageje kongera kwiteza imbere inafite imyaka 16 ntangira gutoragura udupira nanakina nubwo natangiye kwitabira amahugurwa yo kwigisha so we don't have to do a back Alright, make sure you bend your knees. Just take your time. Like the way he teaches, thanks to him I can play tennis. Tobyo dukora ni ubuvugizi. Ubuvugizi no kumenya gahunda ya tennis zihari, twageza kureba ko twashaka abaterankunga. Kugira ngo abakinnyi bacu bajye basohoke na bagende bakina. Mu myitozo kubera hari amarushanwa ari imbere birakomeye. Twawitaga umukino w'abakire. Iminsi yo mu Rwanda kubiharira hari. Wende cyo bavuga ni nivo ya tennis yo mu Rwanda ntago ugize kuri nivo yo muri Amerika Tunashira nasaba federation gushyira ingufu mu bana bakaba babasha kujya mu club bagahura n'abakoci bakabigisha kugira ngo tuzabone abazadusimbura mu myaka iri imbere ya mushampiyo byose birashoboka nta umenya ko nabandi bose batanye ntago bari babizi ko bazagerayo target yacu ni kugera kuri 250 mu gihe cy'imyaka 4 ubu tumaze kugera ku bana 60 Lego mfite ni yo kuzaba umukinnyi ukomeye mu Rwanda